Porokireri sinyirukanye, biki? Sinyirukanye mu rugo Fabi, rwawe. buretse, Babarira. buretse, uhagaze hano N'ubundi turebe. njyewe ndagiye, reka nigendere. Ni convocation. Musome murebe. Ngo nguki? Convocation, bagiye kudufunga none. Maze kubakorera ngo ningende njyewe. Noneho rero ndagiye. Rugema. Ni ukwitaba nyine. Asaba kwitabwa mu biro by'ubugenzacyaha kuri uyu wa gatanu. Babafunge mwenyine, sibyo? Ruge, si unyirukanye, si uvuze ko ngirira ubujajwa? Babafunge mwenyine. Porokirere ni uko urabeho, ndagiye. Bampamagariye iki? Bagiye kugufunga kubera ibyaha wakoze. Chérie, chérie, ndabigenza gute noneho? Ya baba we! Mama, kuki mva mu bibazo nkaza mu bindi? None se Fabi? Numbaze, njyewe ndagiye, njyewe ndagiye. Uretse hagara gutya, Fabi, none se niba urwaye? Convocation se batuma umuntu uwo ari we wese? Barayizanye, sibyo? Njyewe rero mureke ibibazo byanyu mube Ese ncika mubyukomanye. umugongo noneho? Fabi, tubigenza gute kuko mwana wa mama ndabigira? Kandi munyirukanye mu rugo rwanyu nyine, bihuriranyemo n'ibibazo. Wigenda dufashe. None se dutawe mu nama, bigende gute? Ariko Urugamba noneho njye mba mbona uri n'uruvu. None se gute? Mu kanya kano ngo Fabiola ngo nasohoke, ngo agira amagambo, ngo ninjajwa, ngo ni none ibibazo biraje. Wigenda. Ngo Wigenda. ugiye Mbabarira. kumbwira ngo Mbabarira. Genda, agiye busoni, ugenda muri mukuru wawe. Reka noneho Mukuru wawe uramusiga ahangaha. reka Reka tuvuge ngende. gato. Ngaho Ruge, mbwira ibindi bintu utigeze umbwira. Niba kujyana mu rukiko, basi ndebe ukuntu nabigenza, ngera gushakisha umucamanza mubwire. Usibye Fabi, nanjye ntabwo bandeka, kuko nanjye ni nkaho ndi umufatanyacyaha. Bari kuvuga bati kuki Mami, si utabimubwira? nta bindi Ese nakubwiye. njyewe Ubwo ni wo za manza zanjye. baransiga. Ni za manza zanjye na Iribagiza na musaza we, nizo zirimo kugenda zingaruka nyine. Nta bindi bintu birenze. None se ko n'ubundi Ribagize ari gukomeza avuga ngo mama we uramuzi, ubundi kuko arahari? Mama we se, ibyo se, ibyo nta makuru ntayo mfite rwose. Ibya mama we se, ngiye uko natoraguye umwana ari mutoya muri iriya. Reka manze nkubwire. Mwese Fabi, ibyo Wongere ngibyo umbwire uko urabivaneho. uretse gato. Mwese Mbabarira, umbwire uko urabivaneho byagenze nanone. Ibiki se? Mbwira ukuntu wishe papa we, umbwira ukuntu mama we Gusa ngiye yarokotse. nigeze We nica papa we. yarambwiye ngo mu mirambo yabonetse bashyinguye se wa Iribagize, ariko nyina ntiyigeze. Si wowe wabinyibwiye? Nyine niko byagenze. Nyina ari he? Nyina se ndahazi. Nyina ari he? Njye ntaho nzi. Erega wowe njye sinjya ngushyira amakenga. Gute se? Ariko kuri iyi nshuro Mama nutagira wahari. ikintu uvuga, yewe ibyanyu mubyigumanire. Fabi, tuza, tuza twumvikane. Mubyigumanire. Buriya reka nkubwire ikintu kimwe, sibyo? Imvura ntikabona iguye, urumva tunyagiranye hamwe, urumva urangira ngo ugende umva natose cyane, utangire kwivana mu kibazo. Ibyo bintu bya mama Iribagiza singenda namuzi, ahubwo nigeze nanamubona ngewe. Ibyo usibye ko uriya mwana namutoraguye nyine, urumva? Ariko bya mama Iribagiza byo ntabyo nzi pe, ntabyo nzi, ntabyo nzi. Gusa mbabajwe n'iyi convocation. Mama chérie, ndabicyitwara. Mbwira chérie, turabigenza gute? Uramperekeza? Chérie. Uramperekeza? Chérie. Uramperekeza? Chérie. Iyo ugize ibibazo byinshi cyane, nibwo uhita utekereza ko ndi chérie. Urumva nagenda Mu njyenyine? kanya Ugomba gatoya, kuza. iyo ibibazo birangiye, uhita unyereka yuko nyine uri umugabo wahatari, wahatari. Tugende. Bambwiye kuwa gatanu. Urumva ntabwo uzajya mu kazi, uzaza kumva ukuntu bizaba bimeze. Inde? Tugende. Inde uzajyayo? Inde uzajyayo? Umwana wanjye Nyine aratwite. Chérie wanjye uzamerekeza. Yewe Wenda simbirimo. uzasigara ku Njye rugo, ariko simbirimo. nawe nyine ugomba kuba uri stand by nyine. Fabi, Ukaza twigendere, twigendere, sigara aho ngaho. Mana yanjye we, convocation se nzavuga ngo iki? Nzasobanura ibiki? Serukiyema, ruriya rupapuro bamuzaniye ruriho iki, ko tubonye ko Fabiola amuhaye urupapuro rukamutera ubwoba, agatangira kwibaza ikintu azasobanura? Byose tugiye kuba twabirebera hamwe rero, bibashe kuba byaranga filimi yacu episode igiye kuba yakurikira iyi ngiyi, kubera ko ibya Rugema bigiye kuba byarangira, kubera ko bamuhaye urupapuro ni urw'ubutabera, kubera ko Iribagiza na musaza we bamaze kuba barega. Rero nimba tubashije kuba twajyana kuri uyu munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, urikandeho. Nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza. Ni ibintu byinshi cyane tugiye kuba twarebera hamwe, bibashije kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kubera ko kuri ino nshuro Rugema ayo yigize ntabwo arabasha kuba yacika ubutabera, kubera ko tumaze kubona ko Iribagiza na musaza we bari bamaze kuba bapanga kurega Rugema bakamujyana mu butabera. Rero urumva ko ari ibintu byiza kandi byinshi cyane bigiye kuba byaranga filimi yacu. Kandi twamaze kubonamo ko Kamarade ndetse na Yemire hari umukobwa. Emile yakunze Kamarade akaba yatangiye kuba yamuteretera. Se biraza kugenda gute? Se uriya mukobwa azemera Emile? Byose turagenda tubirebera hamwe, bibashe kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Se Iribagiza we na musaza we ibyo bizagenda gute? Kubera ko twamaze kubona ko bagiye inama yo kuba barega uyu mugabo ni Rugema kubera ibintu yabakoreye bitari byiza, kubera ko yabashije kuba yakica ababyeyi babo. Byose turaza kuba twabirebera hamwe rero, bibashe kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Rero nimba tubashije kuba twagirana hano, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe uri kandi wowe, nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo wabonyemo filimi zawe y'umusaraba, kubera ko ni ibintu byinshi cyane dukomeje kugenda tubona bikomeje kuba byashimisha abantu benshi. Kandi iyi niyo channel yonyine y'ukuri ibasha kuba yabagezaho amakuru aza muri filimi zawe y'umusaraba, kubera ko twamaze kubona ko hari abantu babashije kuba batwiterera, ugasanga barimo barababwira ibintu bababeshya. Rero iyi niyo y'ukuri, kandi ikimenyimenyi ni uko ariyo ifite n'abasubscribers benshi, ariyo yabashije kuba yamenyekana ku bantu bamaze kuba basobanukirwa, babasha kuba bayikurikira, bakaza kuba bamenya ibiraza kuba byakurikira muri episode igiye kuba yaza imbere. Rero ni byinshi cyane tugiye gukomeza turebera hamwe, bibashe kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kubera ko tumaze kubona ko Rugema ndetse na Nyiranambara na Fabiola noneho ubwoba butangiye kuba bwabataha kubera ibintu babonye, kubera urwandiko Fabiola azanye agatangira kuba yakihakana Rugema, Rugema na Nyiranambara bagatangira kuba bashwana kubera ibyo babonye, kubera ibintu bitari byiza babashe kuba babona. Se Rugema araza kuba yasobanura iki? Byose turagenda tubirebera hamwe, kubera ko tubonye ko Rugema agize ubwoba bwinshi cyane, atangiye kuba yakibaza ibibazo byinshi mu gihe yari arimo ashwana n'uyu mugore we Nyiranambara, barimo bapfa iby'uriya mugore mama Kanyana, kubera ko atigeze ababwira ukuri, nta nubwo yigeze ababwira ko mama Iribagiza ariho, kandi twebwe twamaze kubibona ko akiriho. Ariko Rugema amukomeje kuba yabwira uyu mugore Nyiranambara, avuga ati uriya mugore mama Iribagiza ntabwo yigeze amubona, kubera ko yabashije kuba yatabara uriya mwana w'umukobwa Iribagiza, ariko mama we ntabwo yigeze amubona, nta nubwo amuzi. Kandi twamaze kubona ko Rugema atangiye kuba yabeshya uyu mugore Nyiranambara ndetse na Fabiola, kubera ko twamaze kubona ko mama Iribagiza ari umugore wa gatatu wa Rugema uri mu cyaro, kandi bafitanye n'umwana w'umuhungu. Rero urumva ko filimi yacu itangiye kuba yaba nziza aho dutangiye kuba twagera ku. Rero Fabiola we yahise aza hano mu gihe Nyiranambara na Fabiola bari mu gihe Nyiranambara na Rugema bari gushwana. Yaje hano amuzanira urwandiko rukomeye cyane ruriho amagambo akomeye, kubera ko bwari ubutabera bwari bwandikiye Rugema, kubera ko Iribagiza na musaza we bakoze igikorwa cyiza noneho cyo kuba bagana amategeko, kubera ibintu Rugema yabakoreye bitari byiza cyane, kubera ko yabiciye ababyeyi. Twamaze kubona ko yishe papa Iribagiza, ariko kuri ino nshuro, kubera umujinya Iribagiza na musaza we bari bafite, ntabwo bigeze babitindaho, bafashe bajya kurega Rugema mu mategeko, babasha kuba bamuha urwandiko rukomeye cyane. Rugema se azajya se azasobanura iki? Rero Rugema atangiye kuba yatekereza ibyo azasobanura, kubera ko yarahemutse cyane, nta kuri afite. Se biraza kuba byagenda gute? Byose turagenda tubirebera hamwe, bibashe kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Kandi twamaze kubona ko Iribagiza we na musaza we baticaye, bategereje kuba bajyana Rugema mu butabera, kandi twamaze kubona ko bamujyanye. Se bazaburana? Byose rero tugiye kuba twabirebera hamwe. Rero niba tubashije kuba twagirana hano tukiri kumwe, jya hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo ubonamo filimi za Musara. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko ni ibintu byiza kandi byinshi cyane tugiye gukomeza tugenda turebera hamwe, bibashe kuba byashimisha abantu benshi bakunda iyi filimi, kubera ibintu dutangiye kubona yuko Iribagiza na musaza we twamaze kubona ko bakoze igikorwa cyiza cyo kuba bakicana, noneho bagatekereza ikintu kizima cyo gukora, kubera ko bari barimo bajya inama. Iribagiza avuga ati ugomba kuba wagenda kurasa Rugema, ariko musaza wa Iribagiza we yamaze kuba yabona igisubizo nyacyo, ko igisubizo nyacyo atari ukurasa Rugema, ahubwo ari ukujyana Rugema mu mategeko. None babashije kuba babikora, Imana yabashije kuba yabikora. Nimba nawe wizera ko Imana ikora ibitangaza igahindura ibintu, kubera ko Iribagiza na musaza we babashije kuba bahinduka, noneho bakagana amategeko, jya hasi muri comment wandikemo amena, kubera ibintu dutangiye kuba twabonamo byiza cyane, kuba Iribagiza yatinyutse ndetse agafatanya na musaza we, noneho bakaba babonye uburyo buzima. Uri kumva ko Rugema ndetse na Nyiranambara na Fabiola ibyo bitagiye kuba byabagendekera neza, kubera ibintu bakoreye uyu muryango wo kwa Iribagiza, kubera ko twamaze kubona ko Rugema ndetse na Nyiranambara na Fabiola bakoze ibintu bitari byiza byo kuba bashaka kuba bakica uyu mwana w'umukobwa Iribagiza ndetse na. musaza we batamusize. Ariko kuri ino nshuro Rugema na Nyiranambara na Fabiola akabo kagiye kuba kashoboka, kubera ko twamaze kubona ko Iribagiza na musaza we bamaze kuba bagana amategeko, kandi twamaze kubona ko Rugema amaze kuba yabona urupapuro rumutumira kuba azitabira, akajya kuba yasobanura buri kimwe cyose yakoreye uyu muryango. Se biraza kuba byakunda? Rero ni byinshi cyane turakomeza tugenda turebera hamwe bikomeje kuba byashimisha abantu benshi bakunda filime Inzira y'Umusaraba, kubera ibintu turi kugenda tubonamo, kandi bikomeje kuba byaba byiza kurushaho, kubera ko tumaze kubona ko Iribagiza na musaza we ibintu bakoze noneho ari ibintu byiza cyane, kuba batagishaka kwihorera, ahubwo amategeko ariyo azabasobanurira. Se Rugema azabasha kuba yasobanura ko mama Iribagiza akiriho? Byose tuzagenda tubirebera hamwe bikomeje kuba byagenda biranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kubera ko ibya Rugema we bitaraza kuba byamugendekera neza, kuba Iribagiza na musaza we bicaye hamwe bakajya inama kandi bazi neza ko mama wabo atarapfa. Kandi twamaze kubona ko Rugema we akomeje kuba yabigira ibanga ko mama Iribagiza akiriho, kubera ko twamaze kubona ko Nyiranambara ndetse na Fabiola bamaze kuba bamuvumbura, bagashaka kuba bamubaza ukuri nimba mama Iribagiza akiriho, kubera ko twamaze kubona ko Rugema yishe ngo ababyeyi ba Iribagiza, niko Nyiranambara na Fabiola babizi, ariko ntago yigeze yica mama Iribagiza. Rero urumva ko ari ibintu byiza cyane. Nyiranambara ndetse na Fabiola ibyabo bigiye kuba byajya hanze, kubera ko ibyabo nabo byamaze kurangira, kandi twamaze kubonamo ibindi bintu byabashije kuba byashimisha abantu benshi, kubera ko uriya muhungu Emile nawe yabashije kuba yabona umukunzi hano muri ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Urumva ko ari ibintu byiza cyane kuba tugiye kubona Iribagiza ndetse na Cyusa bakundana, tukamara kubona musaza wa Iribagiza ndetse na Rurangirwa ibyabo bitangiye kuba byamera neza. Se mubona ibintu biragasa kuba byagana he? Urumva ko ari ibintu byiza cyane bikomeje kuba byaranga filimi yacu, kubera ko twamaze kubona ko Kamarade na Emile ibyo bigiye kuba byamera neza, kuba tumaze kubona couple eshatu hano muri ino filimi yacu. Urumva atari ibintu byiza cyane? Rero niba tubashije kuba twajyana hano kuri uno munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho. Nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kubera ko ari ibintu byiza cyane bikomeje kugenda biranga, kandi tumaze kubonamo bikomeje kuba byashimisha abantu benshi, kubera ko uriya muhungu Emile we ntago azi gutereta, ariko twamaze kubona ko Kamarade ashaka kuba yabimufashamo, nawe agahita amenya gutereta. Rero urumva ko ari ibintu byiza cyane bigiye kuba byashimisha abantu benshi bakunda iyi filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko noneho uriya mukobwa Emile ashaka kuba yatereta, yamaze kuba yaha nimero Kamarade noneho yo kujya yamuhamagara, kubera ko uriya mukobwa yanze kuba yasuzugura ibintu Kamarade yari amusabye. Urumva ko ari ibintu byiza cyane. Rero ni byinshi cyane turagenda dukomeza kurebera hamwe bibashe kuba byaranga filimi yacu. We icyo usabwa ni ugukanda subscribe hano kuri ino channel, kugira ngo tuzajye dukomeza kubana ibintu bigiye bimeze neza.